Ari kureba videwo y'Ampano. Rero ubundi baba bakubise. Yananiwe. Oya, Trump ajya agira ikibazo cy'ubumega, nta kibazo, gatumureke. Tayitaru ebana ari kureba videwo y'Ampano. Eh? Yananiwe, amaze kuyireba inshuro nk'eshatu. Icyana cy'inzobe, icyana cy'inzobe. Kiriya cyana, ariko nawe yarabikubwira, kuvuga ngo njyewe nikundira icyana cy'inzobe. Ariko ma bya boro bya Yama ntabidanje biba biri mu ni ibintu bisanzwe, man. Ninde se utabikora? Birenze, man, uko abantu baba babikomeje. Ari man, uziko nta muntu n'abaminisitiri ababifite ndagase. Iyi. Reka akavideo, man, hari igihe uzibika ukavuga ati nzajya nkareba ndebe icyana najyaga namo kera, uzi hose umaze ahita byarabuze. Nta nigga bitabaho, bro. Nta nigga bitabaho, man, mugasekana. Yanjye ntabwo Oya, mba nasetse. Rwanda. Wegera kuba ko wabiteganyije, man, ntabwo ibintu bigubukira. Oya, ni ibintu bihubuka, bro, ni ibintu bihubuka. Hari igihe uri kumwe n'icyana muri bed ukavuga ati, Hari ababebi bagira ingeso zo kujya gukora izo stuff, ugasanga gutize kamera. Oya, ntabwo Cyangwa mwebwe Baby, ibi bintu ni aba baby nibo babikunda. Mwana, urabikunda. Babikora abafakura. Udashaka kano kugira ngo azemeze mugenzi we mwereke yuko. Man, njye nakubeshe, ndi kumwe n'akana ubundi ubu wagasoje uryamye ukuntu tu, sibyo? Sinzi ukuntu nahindukiye gutya, mbona afashe phone gutya, ndebye gutya nsanga ni bore iri kuri snap ye, aho niyambariye ubusa n'akabuno kanjye kari kugaragara. Ntimukubite urushyi ubundi rwada. Ntabwo namukubise, ariko namubwiye ati bro, n'agasibye. Uziko n'uwo muntu, man.